mpamvu mubona akazi k'Imana ni ukuvugana natwe. Umuntu wese muzi ngo irabivuga akaba ari ibikora. Reka. Iyi kibivuga. Nese nyakuba yavuze ati mbahaye umuhanda ni uzana imashini. Ubwo abazana imashini bahita bagira gute? Yavuze ati mbahaye amashanyarazi ntari uzana amapoto. Reka. Abantu bashinzwe kubikora bahita bavuga bati tubonye akazi aravuze. Avuza amashanyarazi mite muzi ukora mushinga amapoto. Akazi k'Imana ni ukuvuga kandi iyo ivuze abo gukora bahita babona icyo bakora. Ubu niyo mpamvu mu n'ibyaci no mwisi biba biri kwangirika no kugira ngo dukumbure ijuru. Kuko bikomeje kubaki kuko bimeze ntawatekereza ku ijuru. Niyo mpamvu mu n'ubuzima bw'inaha buba bwangirika. Ubuse muvuze ngo mena nababwira kandi. Erega ndababwira utu tuntu mutwandike tuzaza mu kizamini. Buriya Farawo iyo afata neza Abisirayeli ntibari gutekereza ko Kanani baho. Agomba kuboneka abantu basenga. Bagasenga amasengesho abatunga ababesha ariko bagasagurira n'isoko. Kuko itorero rifite abantu badasenga. Kandi bagomba kubaho babeshejweho nayo dusenga. Mukomere Yesu amashi. Muyongere mukomere Yesu amashi. Ibikorwa byose bikorwa mu izina rye. Haleluya. Iyo ushaka ko igikorwa cyawe kiremera cyangwa kigira imbaraga ugikora mu izina rya Yesu. Amen. Turashimira Imana ko twongeye kugira umugisha wo kuboneka muri riteraniro ry'uyu munsi. Kandi mwagiye mubona ko tuva mu bwiza tujya mu bundi. Amen. Haleluya. Kandi turongeye tugize umugisha natwe tubona undi mwanya kugira ngo tuganire ku by'uru rugendo twifashishije ibyanditswe byera muri aya masengesho. Abatwari kumwe n'umugoroba nababwiye ngo gusenga kwiza ni ukwishingikiriza ku ijambo ry'Imana. Iyo ijambo ry'Imana rivuzwe uritega amatwi. Ijambo ry'Imana niryo ritanga umurongo w'isengesho. Amen. Haleluya. Abafite Bibiliya murambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana. Ntabwo turi butinde kuko umuntu umwe yageze ahantu bari kurya akozemo nka kabiri arasoza baramubwira bati ko utariye. Arababwira ngo nariye. Ubwo rero yari ari kongera gusoreza ku bindi yariye. Niyo mpamvu atarushije abamugaburiye cyangwa se atariye umwanya munini. Rero ikibi nuko warya ufite inzara, ariko n'ubundi abahanga bavuga ko uwari yari urya kandi ijambo rija hirindi riri. Rero niba irya mbere wariteze amatwi n'irya kabiri niri naryo reka rija hirindi riri kugira ngo ijambo ribe rigwiriye muri twe. Amen. N'abantu babiri bari kwikiriza ariko nta kibazo. Amen. Ndifuza ko tuganira ijambo ry'Imana ni ndumva naririsoza ya masengesho rifite intego ivuga ngo ijuru riratabara. Ijuru rigira gute? Nyeganyeza umuntu muri kumwe umubwira uti ijuru riratabara. Ntabwo ari ibikabyo bifitanye isano n'ibyanditswe byera. Reka mbabwire iyi ni teme ariko reka tuyisome. Dusome mu Bacamanza igice cya 5 ku murongo wa 20. Abacamanza igice cya 5 ku murongo wa 20. Turasoma umurongo wa 20. Turasoma A gusa ariko na B tuyisomye nta kibazo. Mbabwira indi mirongo dusoma dusoze tuvuge bike ibyinshi umwuka wera bivuga. Teme iravuga ngo ijuru rigira gute? Abantu bahageze. Abacamanza, igitabo cy'Abacamanza igice cya 5 ku murongo wa 20. Nta muntu urahagera. Handitswe ngo iki? Abahageze muvuga uko musomye. Ijuru rigira gute? Biranditswe muri Bibiliya. Niba mubyemera muvuge ngo amen. Murakoze cyane. Reka dusome muri Yeremiya igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya igice cyaho cya 33 ku murongo wa 3. Haranditswe ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije utamenya. Utagira gute? Urabyumvise?
twongere dusome mu gitabo cy'abami, tugaruke hino mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya karindwi, ku murongo waho wa mbere, dusome mu izina rya Yesu Kristo. Haranditswe ngo Elisa aravuga ati, nimwumve ijambo ry'Uwiteka. Uwiteka avuze ngo, ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indengo y'ifu izagurwa shekeri imwe, kandi indengo ebyiri za sayiri nazo zizagurwa shekeri imwe. Ariko umutware umwami yegamiraga asubiza uwo muntu w'Imana ati, mbese naho Uwiteka yakingura amadirisha yo mu ijuru, bene ibyo byabaho? Aramusubiza ati, uzabirebesha amaso ariko ntuzabirya. Imana idutabare cyane. Murahari? Mwakira ijambo ry'Imana. Reka mbongera umurongo umwe, umurongo wa gatanu. Umurongo wa gatanu haranditse ngo mukabwibwi, namwe niko handitse, barahaguruka baje mu rugerero rw'Abasiriya. Bageze aho urugerero rw'Abasiriya rutangirira, basanga nta muntu ururimo, kuko Uwiteka yari yumvishije ingabo z'Abasiriya ikiriri cy'amagare n'icy'amafarashi n'icy'ingabo nyinshi. Bituma bavuga bati, yemwe umwami w'Abisirayeli yaguriye abami b'Abaheti n'abami b'Egiputa ngo badutere. Baherako barahaguruka nimugoroba, hari mu kabwibwi, bata amagare, bata amahema yabo n'amafarashi yabo n'indogobe zabo, uko urugerero rwakabaye, barahunga ngo badashira. Tuvuge ngo amen. Bagira gute? Barahunga ngo badashira. Mwakira ijambo ry'Imana. Mubumbe Bibiliya, indi mirongo ndayibabwira nibiba ngombwa ko tuyifashisha. Turi gusoza aya masengesho, haleluya, ategura igiterane kizaba ku cyumweru, atwinjiza mu kwigaburo ryera tumeze neza. Kandi aya ni amasengesho adashirana n'iminsi. N'iyi minsi ishize amasengesho aguma mu kigega. Ejo nababwiye ko amasengesho arabikika mu bintu bibikika birama na amasengesho. Amasengesho yo wayasenze wejejwe, niyo utakiriho yabariho, asigara abeshaho abusize. Amena. Asigara abeshaho abusize. Imana ikakubwira ngo nibutsa amasengesho mama wawe yasenze kandi atakiriho. Rero iyo dusenga amasengesho ni wo murage, waraga abo wabyaye kuruta kubaraga amasambu. Amasambu hari gisuri iba nyinshi, ubutaka ntibwere, hari n'igihe ifumbire ibura. Ariko masengesho, bene data, ku isi mu bintu abantu bubaha amafaranga. Bubaha iki? Barakubwira ngo ikina ni ifaranga, barajugunya ngo hari ifaranga, ibintu byose biroroha. Ariko ni ukuri, twabonye abantu bamwaranye amafaranga, twabonye abantu bamwaranye, barayasebana, barayarirana, ariko nta wamwaranye amasengesho. Mu bintu nakurikiranye, nta gitabo nanditse, ariko mu gihe cyanje nakoze ubushakashatsi. Nta nicyo gituma nsenga. Nge nzi gusenga njyenyine, nzi no gusenga turi benshi. Sinsenga ari uko abandi basenze, nta nubwo nsenga ari uko mfite ibibazo, ahubwo gusenga ni umwuga wanjye. Hari ibintu abantu bagiye babaza ngo ariko ngo gusenga ngo mubigira umwuga gute? Kuki se ari umwuga wo kubaza? Kuki se leta isaba igisirikare cy'umwuga, umwarimu w'umwuga? Mu ijuru naho, haleluya, hagomba kuboneka abantu bagasenga amasengesho abatunga, ababeshaho, ariko bagasagurira n'isoko.
kuko itorero rifite abantu badasenga kandi bagomba kubaho babeshejweho nayo dusenga. Igihugu gikeneye abahinzi batarabo guhinga imyaka yo gushirira mu isafuriya yabo gusa, bajyana n'imyaka mu isoko, kuko igihugu leta ifite abantu bakora kandi badahinga kandi bakeneye kurya. Nose nk'umuntu ufite papeteri yarya impapuro, meya se yarya ku karere, guverineri se ararya mu ntara mu biro gusa, akeneye ibirayi birava muri Mutura, birava Nyabihu no mu Kinigi. Ubu rero mu Kinigi hagomba kuboneka umuhinzi uhinga ibyarya n'ibyo apakira imodoka ikabizana kwa Mutangana, n'abadahinga nabo bakajya kugira gute gusana ibiryo. Hari abantu badasenga kandi baba mu itorero kandi babaho mu muhanda, bagomba kubeshwaho n'amasengesho tugira gute dusenga. Badasenga atari ubupagani, babuze umwanya wo kugira gute. Niyo mpamvu nusenga, haleluya, ujye usengera n'abandi. Ujye usengera. Yesu yaravuze ngo nimusenga ndimukizirikana ubwanyu, mujye musengera n'abandi. Ndagira ngo mu gihe kitarambiranye tuvuge ku ijambo ijuru. Iki? Haleluya. Turavuze ngo ijuru riratabara. Nukuri niba hari ubutabazi bwuzuye nubwo hawe n'ijuru. Nubwo hawe n'iki? Uhawe n'ijuru. N'ijuru. Iyo tuvuga ijuru ntabwo ari umuntu witwa juru. Ijuru ni igihugu. Ni iki? Ni iki? Ijuru ni igihugu. Umuririmbyi yaravuze ngo mu ijuru ni igihugu cyiza cyuzuyemo amahoro. Mu gihe tuzakigeramo tuzahimbaza Yesu. Undi aravuga ngo igihugu cyiza kiradutegereje, kizicarwamo n'abatowe. Yavugaga iki? Ijuru. Mumfashe murebe hano, ngewe ndabwira bumva, abatumva simbitayeho, kuko n'ubundi Bibiliya iravuga ngo ufite ugutwi niyumve. Mbibutse ko twicaye hano kubera ijuru. Turi hano kubera iki? Turi hano kubera ijuru. Ngiye kuva nagera mu itorero, singe kuvuga igihe nagereyemo, ariko kuva nageramo nta munsi n'umwe nari numva batangaje itangazo ngo bavuge ngo abakristo biriwe mu rusengero uyu munsi mwese ndimutahe, turabaha imyenda, turabaha ibishimbo, turabaha. Muri kumva rero ijuru niritatwitaho tuzatahiraho, kuko nta muntu ugize guteze. Ubu se nshize isoni? Wowe se kuva igihe wagereye hano wari waza gufata wenda n'inkweto hano? Ariko se ninde waziduha? Ninde se tubereye hano? Tubereye hano ijuru. Ijuru ryitaye ku bantu baryo. Nutabu w'ijuru uzabura, bakunze kuvuga ngo uzabura intama n'ibyuma. Uzabura byose. Nuguhomba inyungu n'ikiranguzo, inyungu n'igishoro. Ijuru, haleluya, ni igihugu kitari ku migabane yose y'isi, ni ikindi gihugu. Bibiliya iravuga ngo umva wajuruwe nawe wasiwe. Bivuga ngo biratandukanye. Umuririmbyi yavuze ngo nk'uko ijuru ryitaruye isi. Abantu mu bushobozi bwose bahawe bafite ubwenge n'ubushobozi n'ubutwari bwo kugera ku migabane yose y'isi, ariko nta muntu n'umwe ufite ubushobozi kubw'ubwenge bwe bwo kugera mu ijuru. Nimutanyumva ndabihorera. Waje mu kwezi ntiwagera mu ijuru, wagenda mu cyogajuru ntiwayihinguka mu maso. Tushobora, hari ahantu bigera ntibiharenge. Ariko umukecuru umwe yuzuye umwuka wera aravuga ngo tuzaje mu mwuka rimwe, tuguruke mu kanya gato. Reka mbabwire,
ijuru turi hano ngo tuzarijemo. Nicyo gihembo gihagarara ibindi bihembo byose. Nuko uzaja mu ijuru. Uramutse ubaye hano utazaja mu ijuru, nubwo ibyo ukeneye mu isi wabibona byose, ariko ntuzaje mu ijuru. Byarutwa nuko wabibura byose, ariko ukazaja mu ijuru. Ariko icyo dukundira ijuru nuko tukiri muri iyi si riradufinansa, ridutera inkunga. Ariko ma ubuse murahari? Hari umupandekote wabiririmbye aravuga ngo dukeneye inkunga y'Imana. Twebwe dukeneye inkunga y'Imana. Ye dukeneye inkunga yande. Ayi dukeneye inkunga y'Imana. Y'abantu yabaye nkeya. Yabaye nkeya. Ayi y'abantu yabaye nkeya. Twebwe dukeneye inkunga y'Imana. Amashi dukeneye inkunga y'Imana. Ayi dukeneye inkunga y'Imana. Uko byagenda kose nta muntu n'umwe uhumeka umwuka wo mu mazuru udakeneye inkunga y'Imana. Uko yababayeho uko ariko kose. Haleluya. Ijuru ni igihugu gifite umutware waryo. Iki gihugu kiyobowe n'Uwiteka. Uwiki mu mazina atarakajagari n'Uwiteka. N'izina utakwita umwana ubyaye ntushobora kubitinyuka. Nta muntu bitira nk'Uwiteka. Nta muntu bitiranwa. Tawe. Kubera ko utagita umwana ubyaye nuko utekereza ko azapfa. Kandi Uwiteka bivuga udapfa. Mpamvu utagitwa. No. Je ne sais pas. Tibishoboka. N'Uwiteka weho uri uw'iminsi. Nukabyo uzaba uw'imyaka ariko uveho. Tibizasaba ko bakurasa. Tibyasaba ko bakuroga. Niyo batakwica wapfa. Gupfa ni umushinga udapfa. Gupfa ni umushinga utagira gute? Mu mishinga bidasaba abaterankunga. No gupfa. Ibi mbabwiye nta bikabyo nshizemo, nanjye uhagaze hano nzapfa. Nta muntu utazapfa. N'ufite abazamu ku mujya, n'ufite kamera. Imbaga se zagira urupfu. Kamera se yarufata. Gupfa. Niyo mpamvu utari Uwiteka, uri uw'iminsi. Nujya neza uzaba uw'imyaka. Ariko amaherezo amaki nubwo waba uri mu bitaro bihenze bikomeye wabaca mu myanya y'intoki bagucomeka kuri mashini bakaguha pirate. Ariko nyirawo iyo yisubije wayo abaganga baravuga bati kwaheri birarangiye ukaba ubaye uw'iminsi. Ariko Imana we ntabwo nirigwa nyisabira icyubahiro niyo nyiracyo. Murakimba muzagihendese. Reka. Nimubona itagikwiriye ntimukiyihe. Ariko nimubona igikwiriye mukihe rwose. Imana ishimwe cyane. Uwiteka niryo zina rye. Uwiteka niryo zina rye. Kuva isi itarabaho yahozeho. N'isi zarangira we ntarangire. Reka. Niwe muyobozi. Niwe uyoboye icyo gihugu. Kandi bafite guverinoma y'ijuru. Bafite guverinoma.
komite nyobozi, ministeri, bafite guverinoma. Inama mu ijuru yarateranye. Bibiliya mu itangiriro haravuga ngo Imana iti tureme umuntu. Ni inshinga bivuga ko atari wenyine, n'abarenze umwe. Tureme umuntu. Ninde nande? Ni Imana n'Umwana n'Umwuka Wera. Yo ni guverinoma. Ni guverinoma. Mu ijuru ni igihugu kiyobowe, gifite abantu, kandi abayobozi b'ijuru bafite ubushobozi. Buri muntu wese afite icyo akora. Imana aravuze iti nje ndi umuremyi, ndarema umuntu. Umwana ati nanje ndamubera. Mu bintu byashaka kumukuraho nzamanuka, nanje nzamucungura hagize igishaka kumwangiriza. Umwuka nawe ati nanje ndi imboni, nzamufasha. Ndabizi kuba mu isi biragoye, ariko nzagenda mufasha, nzamubera umufasha. Buri muntu mu ijuru afite icyo akora ku muntu, afite icyo amaze ku muntu. Nimutabyumva ndangiye mbwira ababyumva. Ndashaka kuvuga ibintu bike ariko bizaza mu kizamini cya leta y'ijuru. Mujye mwige bike ariko bizaza mu kizamini. Aho kugira ngo twirwe turige bidafitanye isano n'ikizamini tuzakora. Amen. Icya kabiri, ijuru rifite amaministeri, rifite ministeri y'ingabo. Yiki? Ijuru rifite ingabo. Inyuma yawe hari ingabo zishinzwe kukurwanirira, zoherejwe n'Imana itakwemera. Inyuma yawe hari ingabo. Reba inyuma zirahari. Zoherejwe n'Imana itakwemera ko wazicubahiro kutazishura. Wazicubahiro kutazishura ku kwezi. Mumanure. Icya gatatu, mu ijuru bagira ministeri y'ubukungu. Abantu bigeze babona ijuru rigabura bagire gutya. Ministeri y'ubukungu. Terambere. Abandi ijuru ryateje imbere. Kavuga uti nukubera Imana. Abantu babayeho abandi badashaka, ariko ijuru rigashiramo, irambura igipfunsi, igahaza kwifuza kw'abantu. Ubukungu bw'ijuru nabusoma muri Bibiliya. Nabusoma hehe? Mu gitabo cy'Abami cya mbere igice cya 19 muzasanga ubukungu bw'ijuru. Ubukungu bw'ijuru. Eliya yageze Serefati. Yageze he? Abwira umupfakazi ati bitete ndi gutoragura udukwi ngo ntugagatsima mfite nkaryenje n'umwana wanjye dupfe. Eliya aramuga atari uko kajya mu gapfa no kukampa nkirukana urupfu. Muhitemo mukajye babahambe no kukamba. Nje nkubita urupfu mubeho muzamera imvi. Umupfakazi aravuga tuva niyo twabaho tutajya ariko ntidupfe. Imana ifite ubushobozi bwo kukubeshaho utajya kandi ntupfe. Akongeho ntankeme ngo tukabaho nabi ariko tukabaho. Tukabaho. Eliya aramubwira ati muhitemo n'umwana wawe mukajye babahambe cyangwa mukandekere nanjye nirukana urupfu nk'umuntu w'Imana. Umupfakazi abwira umwana bati hangane tugaho umuntu w'Imana. Ngo baragateka barakamuhereza arakajya arazingazinga nka capati. Abwira umupfakazi ati rero ikizame karakadomo ariko wasubije neza, genda urebe aho wari warasize ahifiba. Umupfakazi ati kibona gisize gihenye igiseke ntayirimo. Eliya ati genda uyitereke neza itameneka. Umupfakazi ati ntayirimo. Eliya ati jya wumvira umwuka ugweza urukundo, genda aho wari warambitse igiseke.
ngo agiye kureba asanga bimeze bitese. Abasomye se oya ndanshaka ko nje ndanshaka ko mubyumva mu kajagari. Abasomye Bibiliya ngo yageze aho igiseke kiri asanga byagenze gute? Byuzuye. Ubwo byashizwemo nandese. Nyirubwite yavuze ko yasize igiseke cyubamye. Ariko asanze cyuzuye. Ninde se wabishizemo? Ni ministeri y'Ijuru, ni ministeri y'ubukungu yashizemo. Icya kabiri, abami ba kabiri. Kane, Elisa yabwiye umupfakazi ngo ikize. Mupfakazi avuze ati mwishyuza ara. Elisa ati mva nkubwire, twebwe tugenda n'ibitabo nta mafaranga tugira, ariko tugira ijambo riheshewa. Genda utire ibintu kandi biri mu iki? Ubusa. Iyo tuza gusenga tuba twazanye ibiri mu busa. Ariko iyo dutashe dutaha byuzuye we. Mujye mwibuka ukuntu twaje. Ubu nibuka ifoto yanjye ndi kuza mu rusengero. Mana we, mpima ibiro nka 23 nambaye bodaboda z'impusane, imwe y'ubururu n'indi y'icyatsi. Ariko mana we, umusatsi waranyereyeho mbega ifoto. Ariko ubu hano mwese baberetse ifoto ya mbere y'imyaka 15 mumaze. Watokesha abadayimoni bavuga uti si uyu mudayimoni ni we. Bati ni weho wa kera. Akavuga ati ariko Yesu wakoze imirimo. Uzi ibintu yakoze ku buzima bwawe. Hari umwana uherutse kureba ifoto ya mama we aravuga ati ariko papa nawe uzi kwihangana. Uyu muntu wamugize umugore ubu wamutereze ute? Aya majigo. Amurebye abona yahindutse amatama yo. Avuga tubuzi papa yakwise sheri. Ariko papa mama aje kugurira kandi bari bafite amamodoka y'amakamyo. Parateye imbere kubera Imana. Ariko abonye agafoto ka nyina kera kiri umukobwa aratokesha. Ubu nawe bakweretse ifoto yawe yo muri bibiri wavuga ko atari wowe, ariko muhijuru icyubahiro. Elisa aramubwira ngo tira ibintu biri mu busa, arabijyana atonyangirijemo biruzura. Bigira gute? Arishura asigaye amutungana n'umuryango. Reka mbabwire ukuntu abantu bo mwisi niyo ashaka kugukemurira ikibazo uri mideni arakubwira ngo mpuza n'uri mideni mwishure. Weho nushaka uburare ariko akakwishurira, ariko weho ukaburara. Ariko icyo nkundira Ijuru ntijya kwishurira ideni uraburara, ririshura rikagira sigara. Nibi nabyo ndababaza ngo murabyumvise. Ijuru ririshura hakagira asigara. Nubwo yaba ari mama wawe cyangwa musaza aravuga ati bazateza inzu yawe cyangwa uti none ko abana bagiye gusubira mu ikote. Akavuga uti ngewe mbwira ideni urimo ari ryo nishura, wowe nushaka uburara. Ariko ntari cyo gisubizo mu ijuru baguha. Mu ijuru bagomba kukwishurira bakohereza nayo urahahisha. Niko Elisa yamubwiye ngo genda ugurishe wishure asigaye agutungane n'abana bawe. Icyo ni igisubizo cy'ijuru. Mwijuru bafite ministeri y'ubuzima y'iki kandi reka mbabwire abantu babihamya barihe. Twari tugwaye uradukiza no mu butayu tubona amazi. Ubu hari indwara mu isi yose yamanitse amaboko ko idafite umuti, ariko ni ukuri mu ijuru barawufite. Bakubwira ukuntu kanseri yica n'abaperezida b'ibihugu, ariko ukajya kubona umuturage gwimbi na mitiweri uyitanga ariko gitifu ahagaze ku muryango. Ukajya ukabona mu ijuru baravuze ngo tugukijije iki? Oya, mu ijuru ngo bakavuga ngo bagukijije iki? Ubusi bakuvuriye kuri mitiweri, bakuvuriye kuri rama, kuri emimayi, mubuze uzishura he? Mana we. Mwijuru bakamanura abaganga bati mwihute dore bateranye mubavurire hariya. Mwisi barakubwira ngo tuzakubaga
tuzagupasura twongere tukudode, ariko mu ijuru bagukiza nta cyuma, nta gitanda, nta taransiferi. Mu ijuru barakubwira ngo tugukijije impyiko ta. Mu ijuru barakiza, barakiza. Mu isi baravura, ariko mu ijuru barakiza. Urabyumva? Mu isi baravura, ariko mu ijuru barakiza. Ijuru nta muntu riraha taransiferi ngo turakunaniwe ngo uzaje muri wa Faisal. Mu ijuru nibyo bitaro byonyine bitagira moruge. Ku isi nta bitaro bitagira moruge. Impamvu ibitaro babyubaka bagahita bubaka na moruge biba bivuze iki? Baba bavuze iki? Baba bavuze ngo tuzananirwa zahita mwese cyubahiro utagira moruge mu bitaro bye. Yesu ntagira moruge, niwe wenyine ufite ibitaro bitagira. Kera nabyirutse ndi gukurikira abanyogokuru bari abakristu, babaye abakristu tutaravuka. Najyanaga na sogokuru kuja mu masengesho, noneho baha abakecuru ngo basenge. Kumva umukecuru avuze ngo Yesu niwo muganga uruta abandi baganga, utanga ikinini kidasharira, utera urushinge rutajyana. Nta wundi muntu wumvisha ko gasengesho ngo tera urushinge rutagize gute, atanga ikinini kitagize gute. Mbega gasengesho ka zamani ka kera we karyoha, ikinini kidasharira. Abantu batinya ibinini we, kugera ku rwego babikora mu rwego bagashiramo na produit iryoherera kugira ngo babirye. Umuntu atinya urushinga ati muganga ku rwego, muganga kugera ku rwego n'ubu hari abatari bikingiza kubera gutinya iki. Ariko mu ijuru ni ukuri, ushobora kuba uri kugenda bakakubwira bati twakuvuye, bati twagukijije, komeza ugende. Twagukijije. Erega ndi gukomeza kubabwira ijuru. Nese si ijuru ndi kuvuga. Haleluya. Ijuru rifite ministeri y'ubutegetsi. Ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu cy'ijuru. Ministeri y'ubutegetsi irazi kakubwira ngo tukugize uyu, ntibisaba amatora. Ntago bisaba ko abantu babyemeza. Wowe tukugize uyu uzaba we kandi. Buriya mu bihugu, reka mbabwire ijambo igihugu. Ijambo iki? Mana we muranshitse, yo munshitse ndabimenya. Ngiye kubabwira mu bintu bidakinishwa, utazibesha ngo ukinishe, ntuzakinisha igihugu. Mu bintu utazakinisha, ujye ukinisha ibindi, nugera ku gihugu utuze. Kuko mu bintu byubashwe ni igihugu. Iyo byanzuwe ko kibaye igihugu, ibintu by'igihugu natansi yo gukoraho wabizira. Igihugu cyo gifite ubudahangarwa. Iyo utumwe n'igihugu, ibindi bihugu birakubaha. Iyo ufashwe ntabwo utabarwa na mama wawe, igihugu kirahaguruka. Ni igihugu kigira gute? Gihaguruka. Kuki mutamenya bo muri bo bantu b'Imana? Mbese ndi muziko tubambasade muhagarariye igihugu cy'ijuru mbese ababimenye mwami. Timugire ngo dupfuye kubaho. Mu ijuru bafite ministeri y'ubutegetsi ikubwiye ngo uhereye none hagarara, yobora, gira gute. Mu ijuru iyo bakubwiye ngo uzaba umwami, nubwo waba uri mu ntama, uri hehe? Abantu batangira batabyemera, bikazarangira ijuru rigeze gute.
mu bihugu byose bifite politiki nta gihugu gisumbya politiki ijuru. Mu bihugu byose bigira politiki byose bibaho, ibyo nzi n'ibyo ntazi, nta gihugu gisumbya ijuru politiki. Ijuru rarizi. Reka nihute ndajya ngenda ndeba mu tuntu dufite imbaraga, ibindi munabirota nijoro. Haleluya. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu cy'ijuru irakwitegereza ikakubwira ngo uzaba umushumba. Uzaba iki? Nta mushumba muziranye, umuvugizi atakuzi, uwa paruwasi atakuzi, nta nugusuhuza mu urwo rusengero. Wewe uzaba umushumba. Ugatangira uti ninde si wabingira we, ninde bakakubwira bati tahire tuzagira gute? Itahire nitwe tubivuze tuzagira gute? Tuzabikora. Buriya mu bantu utakwiriye gusuzugura ni umuntu wagizwe umuyobozi na minisiteri y'ubutegetsi. Minisiteri y'ubutegetsi nishinzwe ibijaniranye n'imiyoborere. Niki? N'imiyoborere. Baraza bakareba umuntu wambaye ikabutura nka Gideyoni usekura ingano, bakamubwira ngo uhereye none wenda kuzaba umuyobozi umucamanza w'Abisirayeli. Gideyoni ati wibesha amazu, ati tambikiye hirya urasanga amabati atukura kwa Efurayimu, nibo bari muri Monte Kenya, abandi bari muri campus Butare, njyewe se ko twarambitsweho ukumoso. Urumva naba mwijuru bati sawa tuzagira gute? Twebwe tubifite mu nshingano. Mwijuru babifite mu nshingano kubikora, barabikora kandi bagasanga bikwiriye. Ibindi ijuru rikoze iyo ritarabikora babona atari byo, ariko iyo rimaze kubikora babona byari bikwiriye. Nimutabyemera ndabibwira uriya mukecuru. Haleluya, haleluya. Niba hari ibintu bitumvikanye nukumva Dawidi ko azaba umwami, barasetse bigeriyeho na se aseka, bakuru be baraseka, baravuga bati ariko iyi Mana nubwo tutazituye ishobora kuba ari inturage, kuko ntitubyumva ukuntu Eliyabu ba mu gisirikari atari we ubaye umwami, Shama warangije muri Inesi ikananirwa kumusukaho amavuta, uyu nguyu uba muri Erika ikananirwa, umuntu uba mu Gishwati, Uwiteka n'ukuntu twumva ari umwenterekituweli asobanutse mu ntama. Abandi bati weho uyisetsa amajepfo, reka ngiye nyisaka amajyaruguru. Ubu se n'ubundi itegeko rya Mose, itegeko ryande ntago munyumvisha ndabyihoreye. Itegeko rya Mose rivuga ko umwami ari ubyara undi. Mu mategeko ya itegeko nshinga rya Isirayeli umwami ni ubyara, byari bivuze ngo ubwo umwami w'igihugu, umwami w'iki ni Sawuli, ubwo uzamusimbura ninde? Ni Yonatani. Ubu Imana ivuga ite? Yonatani yari afite barumuna be babiri, nawe wa gatatu. Byaravuga ngo Sawuli niyo yapfa, Yonatani yaba umwami. Yonatani atabaye umwami, barumuna be babiri baba abami. Ariko mu ijuru ntabwo bibeshe, ntabwo bagize gute? Ntabwo muzi politike bafite. Muvuge ngo amena nyibabwira iyo bari bafite. Politike y'ijuru kwari ukuzica Sawuli rikamwicana n'abana be bose, umwami akazabona akava mu yindi nzu. Naringiye kubabwira kandi keza nuko murakaye. Niyo mpamvu buriya mu ijuru babujije Dawidi kwica Sawuli. Kwica nde? Iyo Dawidi yica Sawuli kirage yamusanze asinziriye, kuriya bamwoshaga ngo tikura twite twime ingoma ni weho uzaba umwami. Iyo yica Sawuli umwami yari kuba Yonatani, ariko kutica Sawuli bizatuma apfana nabe bose. Niyo mpamvu y'umutima gukubwiye ngo kora iki urabiki, no, zero. Icyo ni ikinyoma cya Satani, arakoze mushiki wa ngunda abantu baba basenze ikinyoma. Satani arakubwira ngo kora iki urahita ubiki.
niyo mpamvu mubona no mu isi umuntu nta muntu upfa gukora kudeta ngo akomeze ayobore, birangira nawe bayimukoreye. Ntabwo munyumvise. Akenshi n'ibihugu bita bimusaba kuzashyiraho amatora, kandi iyo habaye amatora siwe batora, uwayikoze siwe, akabaruhiye iki kora iki urahita ubiki. Ariko Bibiliya iravuga ngo Dawidi agira umutima umuhana, yanga kwica Sawuli, ngo afata icumu rye ngo afata n'urunwero. Muvuze ngo amena, nababwira icyo bisobanura. Ririya cumu n'urunwero yafashe, ubundi cumu bisobanura ijambo, urunwero bisobanura icyubahiro. Umwami kugira abo umwami nibi bintu bibiri abafite, abafite ijambo, abafite n'icyubahiro, adasangira n'abandi. Umwami avugira iburengerazuba, iburasirazuba bakabyakira. Ijambo ry'umwami rikwira igihugu, rikwira igihugu. Ijambo ry'umwami niho mubyizi we. Ubundi akazi k'umwami ni ukuvuga, abandi bagakora. Umwami atavuze nta nubwo abakozi bamenye icyo bakora. Niyo mpamvu mubona akazi k'Imana ni ukuvugana natwe. Umuntu wese muzi ngo irabivuga akaba ari ibikora. Reka. Iyi ikibivuga. Nese Nyakuba yavuze ati mbahaye umuhanda, ni uzana imashini. Ubwo abazana imashini bahita bagira gute? Yavuze ati mbahaye amashanyarazi, ntari uzana amapoto. Reka. Abandi bashinzwe kubikora bahita bavuga bati tubonye akazi. Aravuze. Avuza amashanyarazi mite muzi ukora mushinga amapoto. Akazi k'Imana ni ukuvuga, kandi iyo ivuze abo gukora bahita babona icyo bakora. Niyo mpamvu mu minsi mike itasubira aho yavugiye ngo aje kureba ibyo yavuze niba byarashizwe. Bagahita yageze Nyagatare bati tugushimiye stade wasize uvuze nyakubahwa. None ngiye twarayibonye. Yagera Rutsira ati kwibivuga kaburimbo imashini zaraye zishe. Iryo ni ijambo ry'iki ry'umwami. Niyo mpamvu abarukore tugira imibyizi myinshi y'Imana no kwivugana natwe kenshi. Buriya mu bukene bubaho no kutumva Imana ivuga. Mu bukene bubaho no kutumva Imana ivuga. Bibiliya ivuga ibintu bikomeye. Dawidi yanga kwica Sawuli, kwanga kumwica, bivuga ngo kwanga kumwica. Ubwo Imana nije kumwica izamwicana nabo yabyaye bose, umwami ave mu yindi nzu. Muzasome Bibiliya mu gice cya 29 muri Samweli wa mbere, niho Sawuli yapfuye, ngo agwa ku musozi witwa Gilibowa. Witwa nde? Kandi Sawuli agiye gupfa, agiye kugira gute? Yapfuye Dawidi ari mu kindi gihugu, kugira ngo Imana yice nkete hatagira ukeka ko ari Dawidi wamwishe. Ntago munyumvise, ndabihoreye. Turashimira Imana ibintu byose izakora. Nta kindi gisumbye ijuru politike. Kandi ijuru riri kumwambutsa mu kindi gihugu, yagiye yaboroga. Avuga ati ariko Mana kunda barabira kunaniye, yewe kambunge. Tiyamenye ibyo Imana iri gushaka gukora. Buriya politike y'ijuru iratugora kuyimenya. Niyo mpamvu twirirwa turira nta nico tubaye. Mbwa mutabyumvisha ariko. Niyo mpamvu twirirwa turira nta nico. Ijuru riba kurebera kuri mashini, ntacyo ushobora kuba. Riba gucunga ntacyo waba. Rimeze nka dogiteri urebera ubuzima bw'umurwayi kuri mashini. Wewe ukarira utinya ngo bawe dogiteri wewe upfuye ati ceceka turi kubona bigeze muri dolari biri kuzamuka rwose, turabona ari guhumeka. Mwijuru buri muntu wese bamurebera kuri mashini. Abazi kuntu bagucunga ntacyo waba. Amen arata. Bibiliya ivuga ko Dawidi yambutse igihugu yakiwe n'umutware w'intara witwa Akishi. Abafilisitiya bagiraga intara 6. Akisha mwakiye ngo amutuza ahitwa Sikuragi. Igitero cyo Sawuli yaguyemo cy'abafilisitiya cyanyuma, ngo Dawidi yashatse kuza kukigwanamo aziye mu ngabo z'abafilisitiya, ngo kuko Uwiteka yari yabonye ko Dawidi naba muri ico gitero bazakeka ko ari we wishe Sawuli. Ngo Imana itikorera mu basirikari b'abafilisitiya, ngo babwira Akishi bati gute twagwana n'abaheburayo turimo abandi baheburayo.
nta muntu wabisomye ibyo bintu ndi kuvuga, ariko mba nshaka ibintu bifite abagabo. Gute twagwana n'abaheburayo turi kumwe n'abandi baheburayo? Akisha atabaheza bati ariko twakubwiye ko yari Dawidi, wamubonye ati nkonda kandi turakubwira ngo niwe uranga. Naniwe ntabwo turaje kugwana n'ababisha turi kumwe n'abandi. Niba waramukunze nyakubahwa nasubira mu bitoki n'ibitunguru, twe tuje kugwana twenyine. Ngo Akisha arabirinda ukabwira Dawidi ati hangana usigare banze, bene wacu banze. Ntiyamenya ko ari politike y'ijuru. Ijuru ryashakaga ko kamera itamubona mu ntambara, bakavuga bati nubwo Sawuli apfuye ari harimo agiti mu jisho. Mu ijuru baba bashaka kuzagusubiza ibisubizo bitagira imyotsi, baba bashaka kuzagusubiza ibisubizo byujuje ubuziranenge. Ibisubizo byujuje iki? Ubuziranenge. Ariko reka mbabwire mu bintu bibabaza, uzi gushingiranwa n'umugabo wapfushije umugore bakavuga ngo niwe ho wishe umugore we. Uzi ukunda urwo rwara uba mubabaye. Bati ntamubonye agakungu kabo si cyo kabyaye, aramurangije none niwe ushingiranwe nawe. Yes. Nubwo yaguhahira ibiryo bihenze gute wabiryo unezerewe. Tuba dushaka ibisubizo byujuje iki? Ubuziranenge. Dawidi uwo munsi ntiyajayo, niho batwitse, yasanze umudugudu we bawutwitse. Kugira ngo impamvu bawutwitse ni ukubera iki? Ubuse murahari ngo nkavuge nako? Oya murahari ngo nkababwire impamvu yasubiye y'umudugudu wa Sikuragi agasanga bawutwitse. Nuko iyo batawutwika atari kuzemera kuvayo. Ubu niyo mpamvu mu n'ibyaci no mwisi biba biri kwangirika, no kugira ngo dukumbure ijuru. Kuko bikomeje kubaki kuko bimeze ntawatekereza ku ijuru. Niyo mpamvu mu n'ubuzima bw'inaha buba bwangirika. Ubuse muvuze ngo mena nababwira kandi erega ndababwira utu tuntu mutwandike tuzaza mu kizamini. Buriya Farawo iyo afata neza Abisirayeli ntibari gutekereza ko Kanani baho. Uburetwa bwa Farawo nibwo bwatumye batekereza ko hari ikindi gihugu. Uko mubona isi tubabaza nicyo gituma dutkumbura iwacu. Niyo mpamvu twirwa dusaba Imana ngo ifatanye isudire ibi bintu bibe neza. Ntibyaba neza, bibaye neza zitwa yabiremye ijuru mwisi. Tugomba kuba mu buzima bwa serumo kugira ngo dukumbure iyo tuzabaho neza. Niba atayikiriza ubihorere mu ijuru baraba bayikirishe. Twebwe se turakinginga abantu ngo mumbabarire mwikiriza amena, namwe mwibabarire muyikirize. Bana we barawutwika, intambara iragenda irasha. Ku musozi witwa Gilibowa niho urugamba rwasakiranye, ngo ingabo z'Abafilisitiya zisakirana n'iz'Abisirayeli. Intambara ya mbere rugikubitana, bene Sawuli bose bahita bapfa. Batatu, Yonatani na barumuna be babiri bahita bagwa aho ngaho. Ngo umuvuzi w'amacumu arihuta asanga Sawuli yataka, agira ingabo guca ati nukwataka. Baramuga bati wakwataka utakwataka abana bawe bose barapfuye. Sawuli ati ntacyo ngwanira niba bamaze gupfa. Abwira umutwaje intwara ati nsogota nanje mpfe. Umutwaje intwara ati sinagusogota warimikishijwe n'Uwiteka amavuta. Sawuli aravuga ati ntaho nsigaye, ngo afata inkota ayishitaho ahita apfa. Ahita agira ate apfuye. Intambara irarangira, Abafilisitiya baramufata bamuca igihanga bakimanika hejuru nkuko Dawidi yaciye cya Goliyati. Baramwishura ngo intambara ihita irangira, Abafilisitiya basubiraho n'Abayuda basubira iwabo. Intambara irangiye ngo Abisirayeli batashe baravuga bati none ko igihugu gicuza umuborogo ninde uzaba umwami? Ninde uzaba iki? Batekereza uzaba umwami kandi Dawidi ari hehe? Ari hakurya. Muvuge ngo ari hakurya. Ngo bagiporopoza uzaba umwami. Ngiye kubabwira aka kantu. Politike y'ijuru, ministeri y'ubutegetsi bw'ijuru bayamanutse mu mitima y'abantu. Ngo ako kanya abasaza b'abanyacubahiro mu Bisirayeli baravugana ngo mwebwe ibi muri kwibaza bifitiye igisubizo. Nubwo haba amatora ntawasumbye amajwi uwishe Goliyati. Nubwo haba amatora
nta wasumbya amajwi ngo abanyamateko bati uwishe Goliyati sarino turatora bahari. Abasaza bateze abadashoboye bahari ntibasumbwa n'ushoboye udahari twaje kuzana. Utwo dushi turi guturagurika gucyo n'utw'Imana koko. Ariko ibi ni ibiki koko? Ibintu iyo byumvikana mujye mukomera Imana amashi. Abahari badashoboye basumbwa n'ushoboye udahari. Twateranye iteka tukaja kumuzana. Murabyumva? Barivuga bati se turaje kumuzana twebwe arindaza twebwe turi amapoto turi iki? Abasaza bati muceceke mwese ndawe tutazi. Ko watuyoboye twaguze bafure. Ko watuyoboye twubatse urusengero. Ko watuyoboye twaguze iniforume. Twongere tuguhinde imanda. Zero. Bahita bavuga bataho yaba ari hose turaje kumuzana. Arega iyo ushoboye aho uri hose Imana irakuzana. Urashakishwa. Bibiliya iravuga ngo baramanuka bagira gute? Ntago muzi ijambo kumanuka mu buryo bw'umwuka ngo ndibabwire. Muvuge ngo amena ngo ndibabwire. Ijambo baramanuka riba bivuze ngo uwo muntu ukenewe ari ku cyavu. Bagira gute? Biba bivuze ngo uwo muntu ari hehe? Ari hasi. Rero kuba uri hasi humura n'uzuze ibyangombwa bazamanuka. Bazava muri biro. Bazava bamanuke baze kugushikira. Niba kubona bakuzamukane. Bibiliya iravuga ngo baramanuka baje kuzana Dawidi ngo bamuzamurana n'abagore be n'abana be bamuzamukana i Heburoni kwa Karebu ngo niho hari umudugudu w'icyubahiro ngo bamwimikishiriza aya mavuta abo mutware w'Abisirayeli. Ngo bukeye abayuda ngo babonye imiyoborere y'Abisirayeli iri gutera imbere baravuga ngo natwe naza tuyobore twese. Ngo baramukura mu ntara. Heburoni ntabwo yari kapitali. Heburoni yari nka Musanze. Yari intara ariko kapitali yari Yerusalemu. Ngo yamaze imyaka 7 ayoboye neza ngo babonye ari kwesa imihigo bose bahitamo kuko abayobora bose. Ngo baramubwira ngo natwe vayo tuyobore. Ngo ahita bayobora bose abayuda n'Abisirayeli bamutuza muri etage hejuru. Bamutuza muri etage. Muvuge ngo promosiyo. Muvuge ngo promosiyo. Ibyo byose ni ijuru ryari byihishe inyuma. Ijuru riba ribirimo. Ijuru ribirimo. Ibirimo. Imana ibirimo. Ibirimo. Imana ibirimo. Ibiguhagaritse umutima. Ibirimo. Ibiguhagaritse umutima. Ibirimo Imana ibiguhagaritse umutima. Haleluya. Reka nihute nere gutinda ku byo ntasomye mvuga ibyo nasomye. Haleluya. Haleluya. Ubundi iri jambo rivuga ngo ijuru riratabara. Ryanditswe muri iki gitabo cy'abacamanza. Abacamanza, iki gitabo cy'abacamanza n'ubuzima Abisirayeli babayemo batagira umwami. Batagira iki? Ariko bafite Imana. Ko Mana we. Ntibagiraga umwami ariko bari bafite iki? Imana. Ubundi ijambo umwami ryari ritarabaho mu Bisirayeli. Ijambo umwami ryari ritarabaho. Byatangiye abaye umuyobozi. Abaye iki? Mose ntiyigeze aba umwami w'Abisirayeli. Mose yabaye umuyobozi w'abaki? Asimburwa na Yosuwa. Yosuwa nawe ntiyaba umuyobozi. Yosuwa nawe ntiyaba umwami. Aba umuyobozi. Aba umuyobozi w'Abisirayeli. Ariko Mose yatoranyije Yosuwa. Aramurera kugera ku rwego amusimbura. Yosuwa abaye umuyobozi abura we uwategura ngo azamusimbure. Yosuwa apfuye ngo Abisirayeli babaho nk'abana batagira umubyeyi. Babaho mu buzima bukomeye cyane. Aha ngaha rero nubwo batagiraga umuyobozi, nubwo batagiraga umwami, ariko bari bafite Imana. Bari bafite iki?
haleluya. Kandi Bibiliya iravuga ngo hahirwa abafite Imana ya Yakobo nk'umutabazi, izabarengera. Bibiliya ivuga ikintu gikomeye, murebe hano ngiye gusoza. Bibiliya ivuga ko babayeho mu buzima bw'ubupfubyi, batagira umuntu bayobora, ngo kugira ngo bagire umuntu bavugira byasabaga ko haboneka umuntu wuzura umwuka. Kandi umwuka wera aratariho, hariho umwuka w'Uwiteka. Umwuka w'Uwiteka ntabwo yazaga ku muntu ngo amugumeho, yazaga ku muntu bitewe n'icyo Imana igiye kumukoresha. Yamara kugikora akagenda, akagira gute? Kwari ukumuhangaho, kumuhangaho hakagira ibintu bikoreka akigendera. Niyo mpamvu wa muhungu witwa Bigize Janti yaririmbye yuzuye umwuka wera, aravuga ngo nubwo Mose yapfuye, umuyobozi w'uru rugendo Kalebu na Yosuwa nabo bakaba batakiriho, aravuga ngo ariko dufite ugize gute? Dufite ubagize ubaruta, dufite ubaruta. Iyo ufite umubyeyi wibaza uko wabaho adahari, ariko wamenya ko wabaho atakiriho. Bibiliya ivuga ko Yosuwa amaze gupfa ngo abantu bose yirukanye muri icyo gihugu bashatse kugaruka ngo bongere bake Abisirayeli igihugu, ariko basanga ntabwo Abisirayeli babeshejweho na Yosuwa na Mose, basanga bafite Imana. Bafite iki? Bafite Imana, bafite Imana. Ubwoko bwashatse kuza, Abamoni baraje, Uwiteka hagurutsa witwa Yefuta arabakubita. Abafilisitiya bahagurutse, Imana ihagurutsa Samusoni arabamara, abanyuma yabicishije etaje akuruye inkingi abona abanyuma. Abamediyani baje, Gideyoni Uwiteka aramubwira ati haguruka ugende uko imbaraga zawe zigize gute singana, nanjye nzabana nawe. Ngo umuntu wabahagurukiye bikomeye n'uwitwa Yabini. Yabini ngo yagiraga amafarashi y'ibyuma, ngo yagiraga amagara akomeye, ngo akagira umugaba w'ingabo w'umunyamahane witwa Sisera. Ngo abagwananye ubugome, ngo ashaka gufunga amariba. Gufunga iki? Kandi amazi ni ubuzima. Iyo umuntu ashaka gufunga amariba bivuga iki? Bivuga ko utugwanya iyo dufungiye ubuzima bw'umwuka tuba dutaye agaciro. Aha niho Yabini yabahereye, ngo abahera ku mugezi, ngo abagotera hejuru. Bibiliya iravuga ngo Yabini yatumye Sisera ngo aparika amagare ku mugezi bita Kishoni, ngo muri icyo gihugu abantu bari barafashwe n'intege nke, ariko ngo habonekamo umugore umwe witwa Debora, ngo wasenze agasagurira isoko, wasenze amasengesho ayaha n'igihugu. Aravuga ati ndisenge nsenge Nyabihu nsenge Gisagara nsenge Huye nsenge. Arasenga amasengesho yanyanyagiza mu bantu, ngo bituma Imana ipanga gutabara igihugu cyose. Iravuga ngo Debora, kubwo gusenga kwawe ntabaye igihugu. Ngo icyo gihe hari umutware w'amazu witwaga Baraki, ngo Imana iramubwira ngo ihute umubwire ngo ntagire ubwoba. Nubwo yagize ubwoba ashaka kwiruka, abantu bashaka kwiyahura, ariko genda umufata ukuboko, muzamuke mugende mutabare. Nimugerayo nta n'intambara iri bube, mbahaye insinzi mutaragwana. Mwamuvuze ngo amen. Ariko mbahaye insinzi mutaragira gute? Debora ngo ahita abwira Baraka ati zamuka Uwiteka aratabaye, kandi twarangije gutsinda. Baraka aravuga ati ariko abahubiri namwe muratubesha, ubu se dutsinze nta ntambara ibaye. Aravuga ati intambara twayikoreye ku karago, turasenga se kandi tugwane, intambara nahibera. Iyo hano tutanye insinzi biba birangiye. Ntabwo mubyumvise, ntabwo twasenga kandi ngo tugwane. Debora ngo mufata ukuboko barazamuka, bageze hejuru ako kanya ngo Sisera witabwira yabwira ingabo ngo mwateke ngabariya, ngo Uwiteka ijuru riratabara. Ijuru rigira gute? Niko twasomye ngo ijuru rigira gute? Niyo mpamvu ijuru ryatabaye, nuko ryari ryaremeye ubutabazi. Iyo ijuru rikwemereye ubutabazi riratabara. Bibiliya iravuga ngo umusirikari wese wa Yabini na Sisera ngo wakandagiraga mu mugezi, Imana yabwiye umugezi Kishoni, iravuga ngo haragira umuntu ukandagira mu mazi ntimumutware, muzisobanura. Ibintu byose birisobanura. Iyo ijuru ryagutabaye ikintu cyose kiribera ingabo.
ngo bakandagira mu mazi amazi abajyana, bakandagira mu mazi amazi abajyana, ngo abandi bahagarara biteguye abo bagwana, babona ingabo zose zigeze gute, ziriciriye mu mazi. Si uko zigiye, ijuru ntiritabaye, tibatahanye insinzi, nta ntambara yabaye. Muhe Imana icyubahiro. Bibiliya yavuze ko twasomye urugamba rwigeze kuba rukomeye rw'ingabo z'Abasiriya. Z'abaki? Iyo Bibiliya ivuga Abasiriya, Abasiriya bashushanya ibintu bikomeye cyane kandi ku buzima bw'Abakristo. Abasiriya ngo barazamutse, zari leta zunze ubumwe zishaka kurwanya Abayuda. Nako Abisirayeli bari Samariya, ngo zirahagota, zigira gute? Abisirayeli kuko bari abantu babubatse, ngo bahita bubaka umudugudu bashiraho n'amarembo ku buryo batakwinjiramo. Abandi baravuga bati mujya muhashe tuge gufunga amarembo turebe ico muzajya, inzara izabica. Ngo abafite ibintu mu mabutike birashira, abafite ibintu birabashirana, ngo kugera aho bari ibihanga by'indogobe. Ibihanga by'indogobe, ubundi igihanga cy'indogobe ntikiribwa, ariko inzara yateye abantu bagiye bitaribwa. Ngo bigeraho abagore barya abana babo. Ngo umwami w'Abisirayeli aravuga ngo niba bigeze aho abagore bajya abana babo, Imana ntayikibaho. No kwirirwa turayisenga n'ubwende. Ubu hari abantu batsibutse ngo ndibazasenga, ariko Imana ishimwe kwiga ifite abayisenga. Ngo habonekamo rero wabigeze umwuga witwa Elisa. Witwa nde? Elisa aravuga ati njyewe ntarya ndasenga, naba nambaye ndasenga, njyewe ubuzima bwanjye no gusenga, nzabaho mu buzima busenga. Ngo umwami arabaza ati none hari abantu baba bagisenga bate? Harahari wigeze munyamwuko ukomeye witwa nde? Elisa aravuga ati mumubuze gusenga. Abandi bati ntiyabireka. Aravuga ati niba adashaka kureka gusenga, narenze uyu munsi agifite umutwe, Imana ibimpore bikabije. Kandi reka mbabwire gusenga ukuntu ari byiza. Niyo abanyembaraga barahiye kuvuyeho, Imana ijuru rihita ritabara. Ngo umwami yahise avuga ngo mugende muje gufata Elisa. Elisa itabyerekwa ari mu masengesho, ngo abwira abo bari kumwe ati dore mwene runaka atumye abantu bo kumfata, mukinga urugi mukomeze kuko abaje kumfata baraha. Ngo akibivuga abona barinjiye, barafata barazirika ivi mu mugongo, agatuza karaturumbuka, inkokora zirahura. Elisa ati mutica umuntu w'Imana, bate turagaho tutakweca, ubwo zuragara saa 2 ukihumeka. Elisa ati nejo nzaba ati reka ejo uzaba uri hose mu ruhegwe. Baravuga ngo turakuziritse tukujyaniye umwami, ntabwo uri burokoke, ntabwo uri bubeho. Bibiliya iravuga ngo Elisa ababaza icyabiteye kwafatwa. Baravuga ngo ikintu ugiye kuzira kusenga Imana idakora, ugiye kuzira ko Imana yatwicishije inzara, none twebwe tureke kwisenga. Elisa aravuga ngo haleluya, niba ari inzara mufite akaba ariyo mugiye kunziza ngo munyice, munziture mbabwire uko Imana ivuze. Baramuzitura. Aravuga ati mugende mubwire umwami ngo ejo nk'iki gihe kwiremba ry'Isamariya azindukana agapaniye se murakaza, agatete se murakaza, agashakoshi, agafuka, azinduke. Indengo y'ifu irabigura shekeri imwe, n'indengo ya sayiri irabigura shekeri imwe. Ngo habonekamo umuhungu udaheruka mu materaniro. Sha aravuga ati ariko abarokore mugira ubwoba. Ubu se utubeshe iki Elisa we? Kubera ubwoba uyu mugozi tugukubise mu maboko bitumye ubeshera Imana. Ubu naho yakingura amadirisha y'ijuru, ibyo bintu uvuze byaba pe. Nawe Imana yakingura. Tugira abantu baba bashaka ko iby'Imana babyumvisha ubwenge bwabo, ariko reka mbabwire ikimenyetso ko ari iby'Imana ni ibyo utumva, iby'ubwenge bwawe bitashikira. Aravuga ati nawe Imana yakingura amadirisha y'ijuru ntibyaba. Ibi byose byavaye, turagoswe ku marembo hose baratugose. Ngo indengo y'ifu sizavaye, turahinze, dufite twarasaruye, dufite inganda, genda aho reko jubesha barakora turabaza. Elisa aramubwira ngo mva nkubwire, ntitaye ku gupinga kwawe. Ntabwo abantu bose bashonje barazira gupinga kwawe, abandi bose barariye, ariko wowe uzabirebesha amaso ariko ntuzagira gute. Umuhungu afata mu mifuka ati nuko bitabonetse ngo urebe. Ninde uyoboye se? Ninde se wabibaha ko ari nje wabigabura? Elisa aravuga ati
njyewe nabivuze kandi bivuze mu izina ry'Uwiteka. Ako kanya ijuru, haleluya, ubwo ryahise rikoresha iyihe ministeri? Ni ministeri mwese yamanutse. Iyo ubutegetsi yahise imanuka, iyo ubukungu nahite ntimudusige, iyi ngabo iravuga iti byashigwa mu bikorwa bite hatari umutekano. Katumanza twatake dusubize dutsimbure dukure mu nzira ibyo bibahagaze imbere. Hari ministeri zose ziguteraniraho, zose zije ko gutabara. Iyo umutekano kamanza yashira mu mahoro abo bacurira inkoni. Iyo ubukungu igashira mu isafuriya we, iyo ubuze imiti agomba kubirya aguwe neza, ministeri zose zikagukorera deliverance, zikamanza zagutunganya. Birangira mu ijuru bavuze bati birasohora bite ko umuntu wacu abivuze. Ambasaderi arabivuze. Iyo uri ambasaderi ubana n'igihugu neza, ibyo uvuze igihugu gihita cyohereza. Birangira bavuze bati rero avuze ko ejo ibiryo bizaboneka. None ibiryo biri, abantu basomye Bibiliya murebye ahantu ibiryo byavuye waseka. Wahita uvuga uti ntago isumbye ijuru politike. Ngo izo ngabo zari zibagose kuko zakoreraga muri leta zunze ubumwe, kandi nta bantu barya neza nk'ingabo z'umuryango w'abibumbye. Iyo ibihugu byibumbiye hamwe birakoteza, bigira gute? Birakoteza. Zirya neza ziriya ngabo we. Iyo ziri muzabaza umuntu wavuyeyo bakubwira ati twe tujya saradini, twe turya ibintu bihenze. Ngo icyo gihe izo leta zari zakoteje ibiryo zoherereza ingabo zazo. Bari bapakuruye rero imifuka y'ibishimbo, pate jaune, bapakuruye amabiswi, amavuta, bapakuruye byose biraho mu rugerero. Ngo mu ijuru barareba bati ibi byose mu bipakuru ariko barabijya turi kubategura. Ako kanya ngo ntawe ukinguye urugi ngo aje kurwana. Ngo mu Bisirayeli, ariko mwihangane kano niko ngiye gusorezaho, ngo harimo abagabo 4 bagwaye ibibembe bajugunye inyuma y'umurwa bameze nk'ibintu biri muri puberi. Ijuru iyo rigiye gutabara rero ntawe ridakoresha na wa wundi basuzugura. Ijuru ryamukoresha kandi ukaba umunyacubahiro. Ngo Imana ibashiramo umutima, baravuga ngo ikitwicaje aha niki ko muri kubona tugiye gupfa n'ubundi turasubira mu iwacu baradutaye. Dore hari aha kujya mu rugerero bacanye umuriro, bisobanura ko batetse. Rero n'ubundi kwicara aha turapfa no kuja mu rugerero turapfa, ariko aho gupfa dushonje mureke tuje gupfa duhaza, byose no gupfa. Ngo batera intambwe na byabiguru byabo, ngo mu gukubita imirindi, mu gukubita iki? Ayowe, mu gukubita iki? Bibiliya iravuga ngo Imana ifata imirindi ya byabibembe ibiremamo moteri ya burende, ibiremamo moteri y'igifaru. Ngo afandi w'Abasiriya ngo yumve avuga ati muceceke twumve. Aravuga ati baraduteye we. Ngo ahita ahamagara iwabo, aro nyakubahwa, none ko turi kumva umwami w'Abisirayeli ahuruje ibihugu baduteye mw'iri joro, tugwane cyangwa twiruke? Baravuga bati nta ngabo zacu zigwana nijoro. Ubwo barabateye birarangiye, mukizwe n'amaguru ntagire umusirikare n'umwe gwaho ngaho. Bibiliya iravuga ngo basiga urugerero uko rwageze gute? Barahunga. Uwari utetse imboga azisiga zihiye, utetse umuceri awusiga umaze gukama. Uwari uri gukora ngo basiga bihiye. Ukenyeye isume yiruka yambaye isume, wambaye amatirininga bariyo yirukankana, wambaye ikabutura niyo yamanukanye. Ngo urugerero barusiga uko rwakabaye. Ibibembe rero bigeze hafi ku muryango, ngo birarebana biti urembye cyane ari uje imbere n'ubundi nungo mfunda. Aravuga ati ntacyo ndamira. Baravuga bati genda nubona ntabarimo udusinyare. Ngo aramanuka agera ku safari, aravuga ati nta narenga hano inzara ari nyinshi, aratamira. Atambika no kuyimboga abona ntavuze ngo we, akomeza hirya no kuri salade. Mu gihe amaze kujya ati muze, ngo bose baraza bararya. Bagira gute?
n'abantu babiri babivuze bagira gute ngo bamaze kurya. Hari ukuntu kera twaryaga amashaza n'ibishimbo n'ibirayi tukarisha intoki, washira ku munwa n'amafufu akaja ku munwa, ku buryo umuntu uvuye kurya utamuyobegwa. Ngo bararya babyisiga no ku munwa, ngo baravuga ngo bati ntabwo iki gitangaza twacerana tuje kubyutsa umwami. Ngo baza bahagatiye ibiryo mu ntoki, bahaze ndakurahiye. Ngo babwira bari ku muryango bati we mukingura ibyo Imana yavuze irabiso hoje. Ngo barenze bati muri kutujijisha mugiye kutwinjirana, baravuga ngo mukingure we. Ngo mu gusunika bagiye guhengereza mu kadije bati ni byabinyagwa twate, ahandi bati binyagwa dore umuceri bati mukingure dore umuceri mugiye mwebwe mugipinga ngo bizabaho bite, twebwe tubifashe mu ntoki, mukivuga ngo bizaba ryari, twebwe twabiraranye, twebwe turi kubirya. Ngo barakingura ibibembe biti nta turabibwira abasivile kandi abayobozi bahari. Ngo bikomereza ko ibwami bibwira umwami biti nyakubaho, kingura rwose ohereza umwana wawe aje kuzana ibiryo byabonetse. Ngo umwami aravuga ati nge nkurikije nuko napinze Imana, nuko ntabwo nari niyunga nayo, mubwira umutwaro unyungirije ari uje kureba ibyo biryo. Ngo umwungirije we ibyo kwihana ntabizi, aravuga ati bya bintu se byaba bibonetse burya barokore barasenga koko. Ngo baratebeje, abwira umwana ati mumpa agenda yanje, mumpereze na furashe irimo lisite y'amazina y'abaturage. Ngaragenda ati na computer ntimuyisike. Ngo agezaho ibiryo biri, ngo abageze mashini gucyana yakije, atangiye gukanda kuri suri, yasunika gucya ati muri bangahe, ati mumbarire imifuka y'ibishimbo, bakahita yemeza muri mashini. Mumbarire imifuka ya kawunga, akayemeza muri mashini. Mumbarire litiro z'amavuta, akemeza muri mashini. Amaze kubibona umubare, ngo baravuze ati mwe muhigamiye rero agakobwa kanje gatambuke ni nje urarya mbere, murabizi abandi baturarya mbere se tuyasenga wari uyarimo. Onda turarya mbere, urarya mbere se bivuye kwaso, abandi bataho bivuye twe twarahiriwe turaharara tubibohoza nti wari uhari. Reka mbabwire umuhinzi ni ukwiriye kwenda ku mbuto, ntagire ubabesha ngo utarabaye hano azadutanga gusubizwa. Umuhinzi ntabwo wishwe n'inzara ari ukubuza ibiryo, ni wewe uzasubizwa mbere. Mbabarira uzamure kwizera tugiye gusenga. Ngo baramukandagira, aratanga ati muri gukandagira shefu we, bati shefu se wiki, atariko boss wanyure, bati ceceka nsukiramo nigendera. Yakuraho ikirenge ku mugongo, undi ati nanje mpa, undi ati nanje mpa, nari mpari bivuga. Bibiliya yavuze ngo baramukandagirana arinda apfa, nk'uko Uwiteka yabivugiye mu kanwa kandi ka Elisa. Bene data, niba udashaka kuzabirebesha amaso ngo ntubirye, mbabarira uzamure kwizera. Izere ko yabivuze no kubikora zabikora. Iyo ijuru rivuze ntabwo rivuga amasigara cicaro, ijuru riratabara. Ryabwiye Yeremiya bamutaye mu rwobo. Yeremiya ngo yari umuhanuzi, ngo agahanura ibyo abantu batumva batanemera ariko Imana yemera. Ngo baramubwira bati ibyo bintu uri kuvuga tuzakwica, kandi tuzakwica mu bwenge. Ngo ariko ngo Abisirayeli bakamukunda cyane, ariko rubanda abayobozi b'Abisirayeli batamukunda. Ngo birangira ngo bavuze bati rero twashaka ukuntu tumwica abantu batabizi. Bati twamwica gute? Bati twacukura urwobo tukahasasa tapi, tukazamubwira tuti naze tumbese mukamwosha tugatemberana, ukamunyuza aho hafi y'urwobo akahanyura atazi ko ari urwobo akarigita. Nuko rero ngo bamugwa mu rwobo muri siransiye. Uwo bari kumwe arigenda ati numara iminsi 10 utarya tuzasubiza itaka. Yeremiya ngo aba mu rwobo kandi hari mu gikari cy'umwami. Aba mu rwobo nta wamutabariza, aba mu rwobo nta ubizi. Bibiliya ivuga ibintu byiza ngo nuko Imana nyiri ijuru n'isi, ijuru riramwitegereza, risanga yarayivugiye, risanga yarayikoreye, ngiramanukira hengereze iti bitese. Yeremiya ati ni buhoro buhoro. Nese kucecetse? Yeremiya ati ndaceceka, none bo navege iki ngurikije metero ziraha ngaho mwijuru. Bati si none ubwo guceceka uzi ko hava mwiki? Nese baraguhirika mu rwobo ntutabaza? Yeremiya ati ubwo natabaza nde? Uwiteka ati ndabaza nyine. Jesus
ubwo rero uraburara ugaceceka, umwana akabura minervari ugaceceka, ukambara ubusa ugaceceka, bagafite ntabaza ndagutabara, ndahita nkwereka ibikomeye utari kuzamenya. Yeremiya si uko atabaje, mu ijuru ntibamuhaye akanimero, ntahamagaye, mu ijuru ntibamanutse. Ijuru se ribura uwo rikoresha ngo muri icyo gikari cy'umwami ngo hari harimo umugabo umwe. Mwijuru baraza batariko ngawe umaze iki hano, umuntu w'Imana ari mu rwobo ntacyo wakora. Barategera ati buse nakora iki? Nta migozi iri hafi se ngo umanure, reba ibintu by'ibireta ushanyure umanure y'imigozi afateho nawe ukurure, buse ntibiraba biciyemo. Yeremiya si uko avuyemo mu ijuru ntibabikoze kubera gutabaza. Nudatabaza uragwamo, ariko nutabaza ijuru riragira gute? Riragutabara. Ijuru riragira gute? Imana ibaha umugisha. Ndagira ngo dusenge Imana. Navuga abantu benshi ijuru ryatabaye. Nyina wa Mose yamujugunye mu kato, amushyira mu kato ajugunya mu rufunzo, aravuga tuzapfe ntari kureba. Ariko ijuru rigira gute? Ijuru rigira gute? Ijuru rigiye guca amande Farawo watumye abana b'abahungu bapfa, ngo riramubwira riti weho abana b'abahungu wishe, nguciye amande yo kugaburira Mose. Yego. Farawo uri kwica Abaheburayo, Imana ijuru rimuca amande, riramubwira ngo Mose niwe uzamugurira ikabutura, nta niwe uzamugurira ikigozi. Nito arakoze cyane. Ngo umukobwa wa Farawo niwe wamukuye mu kato, aramujyana ngo amurebye Mose ararira, aravuga ati uyu ni umwana w'abaki? Ni umwana w'abaki? Amugejeje mu rugo abwira Sati, rero papa tubivuganeho, nta negosiyasiyo, ntabwo ngutereta, wishe benshi ariko uyuwe, ariko uyuwe mwamba bari ngasoreza kuri uyu, wishe benshi turakureka, ariko uyu mbere yuko apfa ndabanza mpfe. Iyo ijuru ryagutabaye rikoresha abanyabushobozi. Ntabwo muzi uko byagenze ngo mubone mwuzurizwe rimwe, mwebwe muri kuzuzwa mutari mwumva uko byagenze. Farawo ngo mu gusuzugura kwe ngo aravuga ngo nihasigara uwo gusa, nihasigara uwo gusa nta kizabuza impara gucuranga. Abapfuye bo akosi kazamarika. Ntiyamenya ko uwo ari we bazahurira ku nyanja, ntiyamenya ko uwo ari we uzamwaka Abisirayeli. Uwo basuzugura niwe bazahurira mu rugamba, uwo basuzugura niwe uzabakoraho. Reka mbabwire, ijuru rigusigaza uri muto cyane. Bibiliya iravuga ngo nubwo itangira ryaba rito, amaherezo uzunguka. Wowe babonye ntacyo umaze muri famiye, ni wowe uzasigara ufinansa abakoze ubukwe. Wowe bisigishoshwe bavuga ko nta bwenge ugira utabona umugabo, ni wowe bazagira marene w'abana babo. Wowe bavuze utavamo umugabo, ni bazakwandikira ngo kuza kwawe mu birori byacu ni inkunga ikomeye. Wowe babonye ko ntacyo wakora, nukuri ni wowe bazavuga ngo ibirori biryoha iyo wabiyoboye. Kandi baravugaga ko ntacyo umaze. Uwo Farawo yasuzuguye akavuga ati mushyire hariya nta kibazo nashakaje no ku ishuri, niwe bahuye ashira inkoni hasi gahinduka inzoka. Niwe wabirinduye inkoni amazi aramurengera. Uwo yagaburiye yaguriye ikabutura, yambitse ipataro, yishuriye minervari. Uwo kuri politike y'ijuru ihambaye. Iyo Farawo yishuraga minervari ngo Mose yige, ntiyamenyaga ko ari uzamwaka ubwoko. Iyo Farawo yaremaga inama y'ababyeyi ku kigo cya Mose, ninde waremaga inama y'ababyeyi? Umukobwa wa Farawo ze wenda bavuga ngo niwe wari nyina, ariko Farawo yakundaga Mose kuruta n'abana be. Ariko ntiyamenya ko hari politike y'iki. Kuri politike y'ijuru warya kandi ukugaburira atagukunda. Kuri politike y'ijuru wakwambara umuntu akakwambika watambaye. Kuri politike y'ijuru ushobora kuba mu nzu y'umuntu kandi atagukunda ariko nta kwishyuza. Politike y'ijuru irahambaye cyane. Murayizi? Umuntu akakwishurira minervari atabiteganya, kandi mbere yuko yishurira be akamanza wowe
kubera ijuru ryabigizemo iki uruhare. Ndagira ngo rero bene data mbabwire, iki gihugu dukorera tujyamo turi abaturage b'ijuru, tukaba n'abanyarwanda, dufite ubwenegihugu bubiri. ubwenegihugu nongere mbivuge, narabivuze umugani wawe ndati nababwiye kenshi, nongere ndabivuze. Buri ibi bihugu tubamo birabibanye neza. U Rwanda n'ijuru bibanye neza. U Rwanda n'ijuru bibanye. Ntiwaba umuturage w'ijuru ngo mu Rwanda baguhige, ntiwaba umunyarwanda ngo mu ijuru bakwirukeho. Ni ibihugu bibanye. U Rwanda rufite abaturage mu ijuru bavuye mu Rwanda bakijijwe, ubu bari hehe? Ntabo muzi se? Bagiye bakijijwe, babaye intwari nibigendere. Niko impuhwe zaririmbye. Abaturage b'u Rwanda bagiye mu ijuru. Hari n'abandi bo mu ijuru bakiri mu Rwanda. Turagira ngo rero tubabwire bene data, uyu mwanya wizera ijuru niryo twicaje aha ngaha. Aya masengesho turi gutabaza igihugu cy'ijuru ngo kidutabare. Kigire gute? Icya kabiri, haleluya, haleluya. Yewe ibintu mvuga mbifitiye ubushakashatsi. Haleluya. U Rwanda n'ijuru bibanye neza. Ikimenyetso cy'uko ibihugu bibanye neza, icya mbere, bahererekanya abanyabyaha. Bahererekanya. Ntushobora gukora icyaha mu gihugu kimwe ngo uhungire mu kindi, ikindi gihugu gihita kivuga giti nguyu twamufashe muze mu mushikire. Icyo nicyo kimenyetso cy'uko ibihugu bibanye neza. Ntiwagomera u Rwanda ngo uhungire mu ijuru. Mu ijuru bahita bavuga bati ntugere ino, kuva uvuye iyo hepfo warakoze ibyaha. Kandi ntiwagomera ijuru ngo uhungire mu Rwanda. Mu ijuru bahita bahamagara ribu bati mumudufatire. Mumudufatire, akoze amahano, ateye umuntu inda muri korari. None dorahungiye, rero mumufate, bakagufata. Iyo unaniye Imana, nta bantu bigeze basenga umuntu yarakoze ibyaha yaranze kwihana, ukumva mu ijuru baravuze bati baragufunze birarangiye, bugace bakamufata. Ni ku ijuru rimeze. Ibi bihugu birakorana. Ntiwakora amahano muri kimwe ngo uhungire mu kindi. Icya kabiri, bifashanya mu iterambere. Haleluya. Iterambere ry'u Rwanda ijuru ririgizemo uruhare. Ijuru ryarigizemo iki? Iri terambere mubona n'uyu mujyi ukomeza, mu ijuru babigizemo uruhare. Ndagira ngo rero dusenga Imana. Ubwira Imana ngo Mana nuntabara, uzaba utabaye itorero, uzaba utabaye igihugu. Haleluya. Nungirira neza, uzabugiriye neza iri torero, uzabugiriye neza n'umusozi ntuyeho, uzabugiriye neza umuryango wanjye. Wizeye ibyo ngo dusenge Imana? Urabyizeye ngo tugusengera Imana? Hari abantu bakeneye ubutabazi ku ijuru. Haguruka dusenga Imana. Haguruka dusenga Imana. Kuko twahereye mu gitondo twezwa, kandi ijuru ritabara bejejwe. Niba umutima wawe utari kumva wejejwe, umanza ubwira Imana ngo nyeza nkurubura kandi untabare. Umwami yabwiye umugore aramubwira ngo Imana nitagutabara, ibyo kugutabara ndabikurahe. Ku mbuga ntabihari, ariko mu ijuru hari ingabo zagutabara. Mu ijuru bafite ubukungu baguteza imbere. Mu ijuru bafite Minisiteri y'ubuzima yagukiza indwara. Ntabwo ndirirwa ndavuga ngo aba naba. Umuntu wizeye ku ijuru ryamutabara nazamura ikiganza, vuga uti wajuru, mu bushobozi numvishe bavuze ufite, batubwiye kutabara. Ijuru riratabara. Ryatabaye Daniel mu rwobo rw'intare, ryatabaye Petero akingiraniwe muri gereza kwa Herode, rimukura muri gereza ritanogosiye na opeje. Mu ijuru bamukura muri gereza ataburanye. Ijuru ryatabaye Yosefu. Ni benshi ryatabaye. Ntabwo ari weho rizageraho ngo rifunge ubushobozi. Nawe ijuru rizagutabara. Ndagira ngo dusenge Imana, kandi turaza gusenga n'ubundi n'umukozi w'Imana uri hari inyuma ya mwarimu kazi, mwarimu n'ubundi bamwegereza mikrofone. Nanjye ibyo mbabwiye ndabyizeye. Niba hari ubutabazi ntegereje, sintegereje ubutabazi ku bantu, ariko ijuru niritabara rizakoresha abantu, kandi nta muntu uzasuzugura ijuru. Zamura ikiganza dusenge. Zamura ikiganza wizeye, ubwira Imana ngo Mana ntabara, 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 ntabara. Ndakwizeye, ndakwiringiye, biri ku rugero rwa Seduraka na Meshake na Bedenego. Ndakwizeye biri ku kigero cya Yosefu aje muri gereza avuga ati ngiyeyo nta cyaha nakoze, kandi nzafungurwa ntaburanye.
ibyo byose ijuru rizaja mu madosiye, rigiye kwinjira mu madosiye, kandi ibyemewe rirabiteraho kashi, ikitemewe bazakubwira icyo ukosora, ariko icyo wakosora wagikosora tukiri aha, abandi batarinjira mu butabazi. Ariko umanza ubwira Imana ngo Mana nyeza kandi untabare. Iri niryo jambo Uwiteka yanshyize ku mutima, yambwiye ngo nimbabwire ko ijuru ritabara, kandi abantu bakoranye naryo neza ubutabazi muzagenda mubibona. Muzandikira uwayoboye mu yandi masengesho uvuga uti nanjye ijuru ryarantabaye, uzaze hano bivuge. Ndabinginga mwitwara ibyifuzo by'akavuyo, murebe icyo umwuka wera akubwiye ku mutima uti vuga iki n'iki n'iki, byibura urebe nka bitatu bizaguhagarika imbere ushima Imana. Reka umukozi w'Imana asenge, namara gusenga nanjye ndasenga. Mana turumva nta rindi sengesho dufite keretse kugukomera mu mashyi tukagushimira. Turumva nta yandi magambo, turumva nta yandi dufite keretse ko tugushimira ko uratabara ko minisiteri zose zakurikiranye kandi zamanukiye iwacu sejemu. Ubutabazi bwawe turabwizeye, ubutabazi bwawe twabubonye, turumva imirindi ntaho umuntu yagoterwa utamutabara. Ntabwo wakwicaza aba bantu kuko nta muntu ujya ukora aya makosa yo kwicaza aba bantu ntacyo afite cyo kubaha. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Natwe icyo dukoze turagushimiye, turagushimiye ko ibyo uvuze ugiye kubikurikiza ibikorwa. Turagushimiye ko ibyo uvuganye natwe ibikorwa bigiye guhita bikurikiraho. Turagushimiye ko ibyo uvuze ibikorwa biraje. Turagushimiye ko kwizera kwacu dufite aho kugeze, urwego rugezeho dufite bitweretse ko ibyo uvuze uhita ugiye guhita ukira ijuru. Urakoze, turagushimiye, urakoze, tugukomeye mu mashyi, urakoze, tuguvugirije impundu, urakoze, turagushimiye data. Icyubahiro kw'ibyo uvuze ubishyize mu bikorwa, kandi naka tugiye kubibona. Icyakora amashimwe nayo agiye gukurikiraho turayiteguye mu izina rya Yesu Kristo. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, ibyo tuvuga ni impamo, ibyo tuvuga ni impamo. Ni wowe wakoze ibyo abantu batakora, gufata umuntu w'umunyagano ukamuhindura umwamikazi mu gihugu atavukamo. Ibyo ni ijuru ryabikora gusa. Ni wowe wafata umuzamu wo kuri geti bugaca agahinduka minisitiri w'intebe. Ni wowe wafashe Daniel ukamuhindura igisonga cy'umwami. Ni we ijuru ryabikora gusa. Ni wowe nyine Yesu, ni wowe wafashe Rusi ari umuhumbyi ahumba inyuma y'abandi bugaca mu gitondo akaba nyirabuja w'abasaruzi. Ni wowe wabikora ibi, ni wowe wabikora. Ni wowe wafata haleluya umushumba w'intama bugaca akaba umwami, kandi bikemerwa. Izi nshingano urazifite, nta kibazo dufite udafitiye igisubizo, ntaho dushaka kugera utatugeza. Kandi kubw'ibyo natwe mwami uduhereho udutabara, udutabarane na bagenzi bacu. Niko wabwiye Yobu, waramubwiye ngo ngutabaranye na bagenzi bawe, uduhane umugisha n'abera. Kandi ibi ngibi uvuze uhere ku bayoboye aya masengesho, ukurikizeho abayateguye n'abayasenze. Twese tukugirireho umugisha mwami, ntibiba amagambo, uhereye none bije mu bikorwa. Ubwo ubivuze no kubikora urabikoze. Tugukomeye amashyi mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Twongere dukomere Imana yacu amashyi menshi cyane. Amen. Amen. Abagiye gusubira mu ngo begeke rwa rugi tubasabire umugisha, duhite dukomeza. Kandi ubwo nta zindi gahunda zindi, mutunge umukozi w'Imana ibiganza mvuye ngo Imana imuhe iki? Ijuru rigira gute yemwe? Ijuru riratabara. Murambure n'ibiganza mumuhereze intashyo, ndetse bose tubahe intashyo. Tubahaye intashyo mu izina rya nde? Amen. Turakomeje amatangazo nasanzwe, itangazo ridasanzwe
mu gitondo ababishobora mwiyongere ku bandi turasurwa n'umushumba mukuru w'itorero rya ADPR representa. Kindi nuko ejo saa 8 tuzaba dufite igaburo ryera, ku cyumweru tuzaba dufite korali y'abashyitsi Sirowamu guturuka ku Mukenke kuva mu gitondo. Yesu abaho umugisha, abaza kumva muraza kugenda mutaha gake gakeya, umugisha w'Imana uze kugendana namwe. Amen. Haleluya. Haleluya.